Kazuba na Derrick aba ni abana bakiri bato ariko abantu benshi bibazaho, nanjye ubwanjye nibaza impamvu mutababwira ko ari beza ndetse ngo mubabwire ko aba bana baberanye. Uno mwana w'umukobwa wamenyekanye muri sinema nyarwanda nka Kazuba, benshi bamukundira ukuntu areba byagera ku nseko aseka bikaba ibindi. Kuri social media zitandukanye abantu benshi bamwita Kazuba wa Derrick, gusa amazina yiswe n'ababyeyi be bamwita Usanaseka neza Deborah. Mu rugendo rutoroshye kandi rutazwi na benshi, aba bombi bahuriye mu marushanwa ubwo bari bitabiriye amarushanwa akeneye abakinnyi bazakina muri sinema nyarwanda. Buriya abantu dupanga ibyacu ariko Imana igikora ibyayo. Ku bw'amahirwe amata yabyaye amavuta, Kazuba na Derrick aba bombi baratsinze ndetse biba ngombwa ko bakina sinema bameze nk'aho bakundana. Kazuba na Derrick sinzi neza niba ubasha gusobanukirwa ukuntu Kazuba na Derrick bafite influence ikomeye muri uruganda rwa sinema nyarwanda. Wenda Kazuba na Derrick uyu babonye muri iyi minsi ushobora gutekereza ko urugendo rwabo rwo kubaka kariyeri yabo yo gukina sinema nyarwanda ugatekereza ko ari ibintu byaboroheye, ariko ibyo bitandukanye n'ukuri kwa nyako. Muri ubu buzima kugira icyo ubona bisaba kugira icyo ukora. Kazuba na Derrick mbere yuko tubamenya, mu gukora cyane kwabo ndetse no kwihangana twaje kubamenya ndetse turabakunda. Uko bukeye nuko bwije, uko bagiye bakomeza kudushimisha, natwe niko twagiye turushaho kubakundisha abandi bantu. Nyamara we twabanye muri iki kiganiro ndagushimiye, ndagira ngo mbahe ikaze hano kuri Bless TV Empire. Ndi hano ku bwanyu mwiyumvemo ikaze nk'ikimenyetso cyo kudushyigikira, ukande subscribe, share, like ndetse na comment. Ni zimwe muri couple za mbere mu Rwanda zitanga ibyishimo ndetse n'umunezero mu mitima y'abantu benshi, nyamara abantu babatega iminsi nibenga urukundo rwabo ntabwo ruzaramba. Uyu munsi ntabwo tugiye kuvuga ku buzima bwa Kazuba na Derrick ndetse nubwo tugiye kuvuga ku nkuru y'urukundo rwabo. Benshi bakomeza kumbaza ati ni gute Kazuba na Derrick baje guhura ariko ku inshuro bakaba bahisemo gutandukana. Benshi mubakunda mutanabazi ibyo ndabizi, ko hano ndagira ngo mbasobanure buri kimwe kugira ngo tugendane neza tudasigana hagati yanjye namwe. Uyu mukobwa mwiza nyir'uburanga useka neza nka Bikira Mariya disi, benshi bakunze kumwita Kazuba, ariko ibi si byo ndagira ngo mbikosore maze mbasangize amazina yiswe na se na nyina. Ubundi story y'uyu mwana ukuntu yatangiye kugeza avutse kugeza akunzwe n'abantu benshi batandukanye. Mu gihe yari akiri umwana muto yataramenya guseka ngo ndetse amenye no gusabana n'abakuze. Ahangaha ndakeka ko kuri buri wese birumvikana yari akiva mu nda ya se na nyina. Se na nyina mu kumwitegereza batozasaza abasore benshi mu minsi izaza. Kuva ubwo aho niho yakuye izina baberanye, kandi urebye bakwiranye amazina yiswe n'ababyeyi bamwita Usanaseka neza Deborah. Nge wumva kandi tugiye kubana mu kiganiro cyose kirambuye, banyita ngabo y'isonga ku isonga, mbakunda cyane nk'uko mu nkunda. Niba ari ubwa mbere ugeze hano wiyumvemo ikaze, kandi nk'ikimenyetso cyo kudushyigikira ukande subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu zitandukanye ndetse n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Sore waciye mu buzima bugoye kandi butoroshye, uyu nawe ndakeka benshi muramuzi ariko ntabwo muzi amazina se na nyina bamwise. Benshi muri mwe bakunze kumwita Derrick wa Kazuba, ariko se ubundi ukuri kwa nyako ni ukuhe? Ese ubundi amateka yaranze ubuzima bw'ubundi ni ayahe? Kugeza avutse kugeza none abantu benshi bamukunda ndetse bakamukurikirana kuri social media zitandukanye, aho benshi bamwita Derrick wa Kazuba. Ese nibyo koko ni Derrick waremewe Kazuba? Ni amazina agira yiswe na se na nyina? Iki kibazo benshi barakibaza ariko nibagitindaho iyo babonye batari kukibonera igisubizo. Ubundi amazina yiswe n'ababyeyi bamwita Ndekwe Emefred, ariko abantu benshi batandukanye kuri iyi mihanda baje kumenya nka Derrick wa Kazuba. Nubwo aba bombi baciye mu buzima bugoye kandi butoroshye, gusa umubano wabo wakomeje gukura, bakomeza gukundana ndetse no gukomeza kubana. Uko bareba couple yabo imeze nk'iya Jacques na Rosa kandi nta mutima mubi bagira. Nkomeza kubabwira ko ari abana bakiri bato ya Kazuba na Derrick ariko bakunzwe n'abantu benshi cyane muri uruganda rwa sinema nyarwanda. Batangiye gukina sinema bigoye kandi ubuzima butameze neza, ariko igihe cyarashize buri kimwe cyose kimera neza. Wowe ndagira ngo umbwire ubakunda bingana iki? Nk'ikimenyetso cyo kudushyigikira ukande subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo tujye tubana muri video zacu za buri munsi. Derrick we! Surprise! Uzi koko atari yanjye. Nose ubu nayizanye kugira ngo tuyige ari ubugoryi nzanye. Kucyo ujye ukora ikibanje gutekereza sibyo? Aka wa mwana umena igisabo bakamukomera amashyi cyangwa se yavuna umuheha bakamuhereza undi. Nibyo koko agahinda kifatira imfubyi kakazishyingirwa. Ibi ngibi biba buri munsi mu isi yacu, hari ingo zibayeho nk'uko bitari sinema. Nk'undo tubona muri sinema z'iyi minsi arizo zakabaye mu mitima y'abantu benshi batandukanye. Iyi si ngewe sinazongera kuyita isi, ahubwo nahita nangira kuyita ubwami bwa romance.
byo ku nkanda oya bazanega amatwi ibyo ngibyo turanaryamana ntareba ko n'unkubita. Muri iyi minsi hari abantu baduha ibyishimo bidasanzwe kandi bidasaza maze ubundi bikagenda bikiturira mu mitima yacu. Urugero nka Kazuba na Derrick. Aba bamenyekanye nka Kazuba na Derrick bakunzwe n'abantu benshi batazi, niba ubakunda kandi nanjye ntunkuremo. Uyu mwana w'umukobwa abantu benshi bakunze kwita Kazuba wa Derrick, amazina yiswe n'ababyeyi bamwita usa na se Kaneza Deborah. Nibyo koko ni umwana ukiri mutoya wafashe imitima y'abatari bake muri uru ruganda rwa sinema nyarwanda. Uyu mwana w'umukobwa bamwe bamukundira ukuntu areba neza, ariko abandi nabo bakibaza uti ese ni iki gituma ahora yisekera kabone n'ubwo ibihe byaba bigoranye? Ese se na nyina bamubwiye ko aseka neza maze ahita ahitamo amenyo yo kuyashakira hoteli ku Karubanda? Guhora yisekera kandi anezerewe, ibi twe tumukunda turabimukundira, ariko abanyeshyari bo barabimwangira. Ataraza mu ruganda rwa sinema nyarwanda muri twe nta wari umuzi kuko tutamutekerezaga, ariko mu gukora cyane ndetse no guhozaho benshi twaje kumenya nka Kazuba wa Derrick. Kazuba na Derrick ni couple nziza kandi ikunzwe n'abantu benshi. Uko bakora cyane bagakomeza gutanga ibyishimo mu mitima ya benshi, niko igikundo cyabo kirushaho kwiyongera. Aba bombi niba ubakunda cyane nk'uko unkunda, ukande subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo tujye tubana muri video zacu za buri munsi. Ngiye mbakunda cyane nk'uko munkunda. Iyi ni isoko itera benshi gukunda u Rwanda, umukobwa useka neza karenze isanzure. Dore uyu ni umukobwa ukiri muto ariko utari gito, dore uyu ni umwana muto ariko utahereza umugati ngo awugute mu maso. Ubundi mu magambo make ariko adakerense uyu mwari mwiza ubereye u Rwanda, dore bijya gutangira ubundi byatangiye uko. Bamwe bati uyu tumukunda tutanamuzi, ariko wenda ikibanze turamukunda. Amagambo menshi meza bayamuvugaho, ku mugani wa muhanzi bacika ururondogoro. Ibi bikaba amasegonda menshi mu minsi myinshi, birangira tumukunze ndetse dutangira no kumukundisha abandi bantu batandukanye. Uwo nta wundi, dore ubundi uyu mwari mwiza umwaza umwanda. Ubundi amazina yiswe n'ababyeyi bamwita usa na se Kaneza Deborah, dore ko anaseka neza cyane sha. Dore uyu musore ureba basa, basangiye akabisi n'agahiye, banyura mu buzima bugoye kandi butoroshye bombi. Ubundi uyu musore abantu benshi bamwita Derrick wa Kazuba kubera iyi couple ubundi bayita couple ya Derrick na Kazuba. Yiswe Derrick wa Kazuba kuko yamenyanye na Kazuba, bikaba couple ya Derrick na Kazuba, ariko se bataramenyana amazina yiswe na se na nyina ubundi bamwita nde? Ni ukuri iyo umurebye mu gihagararo, indeshyo ndetse n'uko agaragara, amasoso meza nk'aya Gihanga, uyu bamwita Ndekwe Fred. Mu by'ukuri umurebye mu minsi y'ubu ukirengagiza iminsi yashize, ushobora gutekereza ko aturuka ibwami mu bami. Abanyarwanda bo hambere baragira bati buriya nta mvura igwira kudahita, nta n'agahinda wagira Uwiteka atabasha kugukiza. Ndekwe Fred ndetse n'umukobwa mwiza utagira uko asa bita usa na se Kaneza Deborah, cyangwa se mvuge couple ya Derrick ndetse na Kazuba, abantu benshi barusheho kubumva neza. Ari amateka abantu benshi batazi, ari ubuzima bwabo bombi buhishwa ariko abantu benshi batahishuriwe. Mbere yuko dukomeza ndagira ngo mbanze nkwibutsa aka kantu. Aha ni kuri Muri TV Empire, hano nje nawe turi abanyamugisha. Nge wumva banyita ngabo isonga ku isonga, nk'ikimenyetso cyo kudushyigikira ubanze urebe ni wakanze subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo tujye tubana muri video zacu za buri munsi ndetse n'ibiganiro byacu bitandukanye. Cyagiye amateka ndetse n'ubuzima biba byaguteye umugongo, Ndekwe Fred ndetse n'uyu mukobwa usa neza bita usa na se Kaneza Deborah banyuranye mu buzima bugoye kandi butoroshye. Ubundi Kazuba na Derrick nabo ubwabo guhura kwabo byarabatunguye, nubwo bari bahuje inzozi ariko baturuka mu turere dutandukanye. Uyu mukobwa bita usa na se Kaneza Deborah ariko waje kumenyekana muri sinema nyarwanda, akamenyekana nka Kazuba wa Derrick. Uyu ni umwana wa gatatu mu bana batatu bavukana, bisobanuye ko ari we bucura mu bana biwabo. Uyu mwana yavukiye mu ntara y'Iburasirazuba ariko aza gukurira mu karere ka Kicukiro aho bita umujyi wa Kigali. Ahangaha yabaga kwa se wabo, ibyo byose bigaterwa yuko se na nyina nta bushobozi buhagije bari bafite, yigira inama yo kuza mu mujyi wa Kigali, niko kwisanga yibera kwa se wabo. Aha ni naho yatangiriye amashuri abanza, ariko mu gihe yari ageze mu mwaka wa 5 w'amashuri abanza avuga ko inshuti ze nyinshi zamubwiraga ko ashobora kuba yabasha gukina filime cyangwa se yifitemo impano yo kuba yabasha gukina filime nyarwanda. Ibi byose byaterwaga n'ukuntu yari azi kuganira, akabasha gusetsa ndetse no gusabana n'abantu bose.
nyamara uko iminsi yagendaga ishira indi kaza avuga ko nawe yatangiye kwiyumvamo impano ndetse n'ubushobozi bwo kuba yabasha gukina filime nyarwanda, niko gutangira gushaka inzira nyinshi zitandukanye zanyuramo kugira ngo arebe ko yabasha gukina filime nyarwanda. Mu gihe yari ari gushakisha uko yatangira gukina filime nyarwanda, avuga ko ari urugendo rutari rworoshye kandi rwamugoye cyane. Bamwe bamubwiraga hoya ndetse atari yanababwira icyifuzo cye. Benshi bakamubwira ko ibyo ashaka kugeraho ntabyo ashoboye ndetse bakamubwira ko ntacyo byamugezaho. Iki gihe avuga ko ari igihe cyamubabazaga ndetse kikamugora, ariko muri we avuga ko atigeze acika intege. Yakomeze kwitabira amarushanwa agiye atandukanye ndetse agakomeza gushaka inzira nyinshi zitandukanye zituma yashobora kugera ku ntego ze zo kuba yaba umukinnyi wa filime mwiza cyane. Umunsi umwe yaje kwitabira amarushanwa yari yabereye mu karere ka Kicukiro aho bita Igikondo. Yari yatumiye abanyempano benshi batandukanye, harimo abaririmba, abakinnyi ba filime ndetse n'abandi. Ahangaha avuga ko yahagiye nta cyizere yifitiye, urebye avuga ko yahagiye ndetse atazi neza ko ari butsinde cyangwa se wenda niba ari bunatsindwe. Ariko uyu wabaye umunsi udasanzwe mu buzima bwe. Ahangaha niho Imana yakoreye ibitangaza ndetse abantu benshi bakiri gutangarira. Ahangaha yahahuriye n'umwana w'umusore ukiri mutoya wamenyekanye nka Derrick wa Kazuba, ariko amazina yiswe n'ababyeyi bakaba bamwita Ndekwe Fred. Igihe cy'amarushanwa cyarageze, abitabiriye batangira gutoranwa kugira ngo babone gutangira ibizami cyangwa se babone gutangira amarushanwa bari bitabiriye. Ahangaha Kazuba na Derrick baje gutoranwa, maze biba ngombwa ko bakina filime nyarwanda cyangwa se isuzuma bumenyi cyangwa se ikizami bari bahawe. Biba ngombwa ko Kazuba na Derrick bakina filime bameze nk'aho bakundana. Ahangaha amata yabyaye amavuta, maze Kazuba na Derrick batsinda ikizami. Ahangaha bombi bahabonera amahirwe yo kuba batangira kariyeri yabo yo gukina muri filime nyarwanda. Ni ukuri igihe cyarageze turabamenya ndetse turabakunda, nyamara dutangira no kubukundisha n'abandi bantu. Wowe twabanye muri iki kiganiro ukaba wemeye ko tugerana ku musozo w'iki kiganiro, ndagushimiye kandi nkuhaye ikaze. Nk'ikimenyetso cyo kudushyigikira, ubanze urebe niba wakanze subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo tujye tubana muri video zacu za buri munsi. Njyewe unyite Ngabo y'Isonga ku isonga, mbakunda cyane nk'uko munkunda.